neza nitwa Deline Mutoni turimo turakora ibijyanye no n'iki gihe turimo kitoroshye cya COVID-19 igihe kitoroshye aho virusi iri guhangayisha isi yose ubu rero muri kano kanya tugiye kureba abakinnyi b'amagare bamwe bagendera basiganirwa ku magare aba bakinnyi rero muri kino gihe nabo bahanzwe n'iki cyorezo kuko bari muhira ni muri gahunda ya guma muhira ariko se abakinnyi babayeho bati bamwe bamwe twagiye tubasha kuvugana kuri telefone batubwira yuko bakora imyimenyerezo ku magare atava aho ari komeza guhangana ni coronavirus ariko icyizere cyo tunacyagifite ko yuko niturangiza ino coronavirus ntibabasha kwibonera umuti tuzakomeza tukajya gukina imikino mpuzamahanga nshimiye umuremye Janvier ni umwe mu bakinnyi b'umukino wo kugendesha amagare aratubwiye neza yuko batihebye cyane kubera yuko Skol uruganda rwa Skol ari nabwo rubatera inkunga rukomeza kubaha ibikoresho kugira ngo bimenyereze rero ni kimwe mu byinshi mu kizere bafite cy'uko umukino wabo utazasubira inyuma yeah nyine kino kibazo cyabayemo tugategereza umwaka ko ibyo twari gukora uno tukazabikora uriya mwaka umukinnyi Honore yizeye kuzakomeza gutsinda mu buzima bwiwe kuko aravuga ati nubwo haciyemo igihe cy'icyorezo ntabwo kizabuza yuko dutsinda kuko imyitozo imyimenyerezo turakomeza tukayikora turitoreza hano hantu none igihe iki cyorezo cya coronavirus cyarangiye bazabasha gusubira mu muhanda bagifite amaraso ashyushye mwaka ni byinshi nagakwiye kuba ndi gukora ariko byose byaragaze kuri iyo konti 19 igihombo tugize uyu mwaka kugira tuzongere tugikoremo bizatwara imyaka myinshi ariko akazi karemerwa ni ikintu uburyo umuntu aba atihamagariye nazi neza ko bizagenda neza nk'ikintu aho kuva mu nzira uyu Moise mubonye ni uwabaye uwa kabiri mu gihe cy'amarushanwa yabaye muri uyu mwaka nyine mu ntangiriro z'uyu mwaka amarushanwa yabaye ku rwego mpuzamahanga yabereye mu Rwanda rero Moise muri kano kanya yavuga ati icyizere kiracyahari ndetse n'ibyo dukora tubifitemo imbaraga tubifitemo n'ubushake tubifitemo n'umwete turakomeza kwitoza arahamagara abakinnyi bagenzi be ati ntimucike intege mukomeze kwitoza kuko isaha n'isaha nibafungura turakomeza inzozi zacu umuryango ni umwana umwe umunsi ageze ku myaka ibiri ntabwo ntibubashe kujya kumufatira aniversaire kuko ari mu Butaliyani kandi mu Butaliyani ni ikibazo cya icyorezo cya coronavirus uburyo cyahazengereje nk'uko mwabibonye twari turi kuvugana na Adrien Niyonshuti umwe wabaye mu mikino ya olympique myinshi igera kuri ibiri akajya mu marushanwa atandukanye yo ku rwego mpuzamahanga aratubwira ati biragoye cyane kwakira muri kino gihe kuko reba nk'umuryango wanjye utuye muri Itali ni igihugu kibasiwe cyane n'iki cyorezo cya coronavirus nk'uno munsi umwana wanjye aragera yujuje imyaka ibiri ariko simbasha no kumukorera umunsi mukuru kubera yuko tutari kumwe ariko icyo nizeye neza ni uko hazafunguka bakiri bazima nanjye nkiri muzima twongera tugahura urumva ntabwo ari ibihe byoroshye kuri aba bakinnyi nabo nyine ubwabo ariko nzi neza yuko icyizere cyo bagifite nk'uko babyivugira yo ntarimo ndakora ndaza nyinjira mu nzu
Ndabona nishimye cyane muri confinement nakozaga sport none maze gutakaza ibiro bitanu ndumva nishimye cyane ahubwo nzakomerezaho nakaza ibindi bitanu kugira ngo mbe ndi muri 60 na amagare asiganirwa ku magare n'abakinnyi twagiye twembe ubwacu tuzi yuko bihebye twibaza se babayeho gute ko bari abantu bakunda kugenda bakunda kunanura imitsi bakunda guhora bari mu muhanda bari gutwara amagare yabo ese uno munsi bimeze bite nuko tugeze dusanga ni abantu bafite ibikoresho skoro uruganda rwa skoro baha ibikoresho bagakomeza bakimenyereza bakananura imitsi yabo ndetse twasanze abantu baseka baganira bafite icyizere nicyo kintu twakagombye kugenderaho twese rwose ngiye ku giti cyanjye navuyeho mfite n'icyizere cy'uko ibi bizarangira tugakomeza urugendo twari turimo rwo gutera imbere haba mu Rwanda haba ku isi yose nahavuye ku giti cyanjye numva yuko navanye icyizere gikomeye yuko korona izashira tugakomeza imirimo yacu nk'uko byari bisanzwe kandi tugakomeza gutera imbere turi kumwe.